Itangiriro igice cya 25. Aburahamu arongora undi mugore witwa Ketura, babyarana Zimurani na Yokishani na Medani na Midiani na Ishibaki na Shua. Yokishani yabyaye Sheba na Dedani. Bene Dedani na Abashuri n'Abaretushi n'Abareyumi. Bene Midiani ni Efa na Eferi na Henoki na Abida na Eruda. Abo bose ni urubyaro rwa Ketura. Aburahamu yahaye Isaka ibye byose, ariko abana b'ishoreke Aburahamu yari afite abaha impano akiriho, arabohereza ngo batandukane na Isaka umwana we, bagende berekeje iburasirazuba, bajye mu gihugu cy'iburasirazuba. Iminsi Aburahamu yaramye ni imyaka 175. Aburahamu ageze mu zabukuru aramye imyaka myinshi, umwukuru ahera apfashaje neza, asanga bene wabo abana be Isaka na Ishimayeli bamuhamba muri bwa buvumo bw'i Makipera muri mu isambu ya Efuroni mwene Sohari Umuheti iri imbere y'Imamuri. Niyo sambu Aburahamu yaguze n'Abaheti, ariho bahambye Aburahamu na Sara umugore we. Aburahamu amaze gupfa, Imana iha umugisha Isaka umwana we. Isaka yari atuye hafi ya rya riba ryitwa Lahayiloyi. Uru ni rwo rubyaro rwa Ishimayeli, umwana wa Aburahamu, wo Hagari umunyegiputakazi umuja wa Sara yabyaranye na Aburahamu. Uku niko abana ba Ishimayeli bitwaga nk'uko amazina yabo ari nk'uko babyaranye. Imfura ya Ishimayeli ni Nebayoti, hakurikiraho Kedar na Adiberi na Mibusam na Mishuma na Duma na Masa na Hadad na Tema na Yeturi na Nafish na Kedema. Abo ni bo bana ba Ishimayeli. Ayo niyo mazina yabo nk'uko imidugudu yabo iri, nk'uko ingo zabo ziri, n'abatware 12 nk'uko amoko yabo ari. Imyaka Ishimayeli yaramye ni 137. Umwukuru ahera arapfa, asanga bene wabo. Bahera ihavira batura bagera Ishuri iri imbere ya Egiputa, aherekeye Ashuri yari atuye imbere ya bene se bose. Uru ni urubyaro rwa Isaka umwana wa Aburahamu. Aburahamu yabyaye Isaka. Isaka yari amaze imyaka 40 avutse ubwo yarongoraga Rebeka mwene Betuweli umwaramu w'i Padanaramu, mushiki wa Labani umwaramu. Isaka yingingira umugore we Uwiteka kuko yari ingumba. Uwiteka yemera kwinginga kwe, Rebeka umugore we asama inda. Abana bakiranira mu nda ye, aribaza ati ubwo bimeze bityo ibi bimbereyeho iki? Aragenda ajya kubaza Uwiteka. Uwiteka aramusubiza ati inda yawe irimo amahanga abiri, amoko abiri azatandukana ahereye igihe azavira mu mara yawe. Ubwoko bumwe buzarusha ubundi amaboko, umukuru aza mu mugaragu w'umuto. Maze igihe cyo kubyara kwe gisohoye, zari impanga mu nda ye. Gakuru avuka atukura ari cyoya nk'umwenda w'ubwoya, bamwita Esau. Hakurikiraho gato afashe agatsinsino ka Esau, bamwita Yakobo. Kandi Isaka yari amaze imyaka 60 avutse ubwo Rebeka yababyaraga. Abo bahungu barakura, Esau abo umuhigi w'umuhanga w'umunyeshyamba, Yakobo we yari umunyamahane make yabaga mu mahema. Maze Isaka yakundiraga Esau yuko yajyaga arya ku muhigo we, Rebeka we yakundaga Yakobo. Bukeye Yakobo ateka imboga, Esau arinjira avuye mu ishyamba akoza. Esau abwira Yakobo ati ndakwinginze ngaburira ku bitukura utetse, kuri ibyo bitukura byawe kuko nkoza. Nicyo cyatumye yitwa Edomu. Yakobo aramusubiza ati keretse twagura ubutware bwawe uyu munsi. Esau aramusubiza ati ubu se ko ngiye gupfa ubwo butware bumara iki? Yakobo aramusubiza ati ndahira uyu munsi. Aramurahira agurisha Yakobo ubutware bwe. Yakobo aha Esau umutsima n'ibishyimbo yatetse ararya aranywa, arahaguruka arigendera. Uko niko Esau yasuzuguye ubutware bwe. Itangiriro igice cya 26. Indi nzara itera muri icyo gihugu itari yateraga mbere Aburahamu akiriho. Isaka ajya i Gerari kwa Abimeleki umwami w'Abafilisitiya. Uwiteka aramubonekera aramubwira ati ntumanuke ngo ujye muri Egiputa, uzature mu gihugu nzakubwira. Suhukira muri iki gihugu nanjye nzabana nawe, nguhe umugisha kuko wowe n'urubyaro rwawe nzabaha ibihugu byose, kandi nzakomeza indahiro narahiye Aburahamu so, kandi nzagwiza urubyaro rwawe ruhwane n'inyenyeri zo mu ijuru, kandi nzaha urubyaro rwawe ibihugu byose, kandi mu rubyaro rwawe nimo amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha. Kuko Aburahamu yanyumviraga akitondera ibyo namwihanangirije n'ibyo nategetse n'amategeko yanjye nandikishije nayo navuze. Isaka atura i Gerari, abantu baho bamubaza iby'umugore we. Arabasubiza ati ni mushiki wanjye, kuko yatinye kuvuga ati ni umugore wanjye. Ati abantu baha be kunyica bamuhora Rebeka, kuko yari umunyagikundiro.
amazeyo igihe kirekire Abimeleki umwami wa Filisitiya arungurikira mu idirishya abona Isaka akinisha umugore we. Abimeleki ahamagaza Isaka aramubwira ati: "Biragaragara yuko ari umugore wawe, ko wavuze uti ni mushiki wanjye." Isaka aramusubiza ati: "Nuko nibwiraga nti be kunyica bamumpora." Abimeleki aramubaza ati: "Ibyo watugira ibyo ni ibiki? Byashigajeho hato umwe mu bantu banjye akaryamana n'umugore wawe akadushyirishaho icyaha." Abimeleki yihanangiriza abantu be bose atuza kuri uyu mugabo cyangwa umugore we ntazabura gucirwaho iteka. Isaka abiba muri icyo gihugu muri uwo mwaka, yeze birutaho inshuro ijana. Uwiteka amuha umugisha. Uwo mugabo aba ubukire, agenda arushaho ageza aho yabereye umukire cyane. Yari afite imikumbi n'amashyo n'abagaragu benshi, atera Abafilisitiya ishyari. Amariba yose abagaragu ba se bafukuye Abrahamu se akiriho, Abafilisitiya bari bayashibishije ibitaka. Abimeleki abwira Isaka ati: "Genda utuvemo kuko turuta cyane." Isaka avayo abamba amahema ye mu gikombe cy'i Gerari aturayo. Isaka asibuza amariba bafukuye Abrahamu se akiriho kuko Abafilisitiya bari bayasibye. Abrahamu amaze gupfa ayita amazina se ya Yise. Abagaragu ba Isaka bafukura muri icyo gikombe babona miriba ry'amazi adudubiza. Abashumba b'i Gerari batunganira ayo mazi n'aba Isaka bati: "Nayacu." Isaka yita iryo riba Eseki kuko bamugishije impaka. Bongera gufukura irindi riba naryo bararitonganira aryita Sitina. Avayo afukuza irindi riba ryo ntibaritonganira aryita Rehoboti. Aravuga ati: "None Uwiteka adushyize ahagutse, natwe tuzororokera muri iki gihugu." Avayo arazamuka ajya i Berisheba. Uwiteka amubonekera iryo joro aramubwira ati: "Ndi Imana ya so Abrahamu, ntutinye kuko uri kumwe nanjye, kandi nzaguha umugisha ngwise urubyaro rwawe ngiriye umugaragu wanjye Abrahamu." Yubakaho igicaniro, yamba izina ry'Uwiteka, abambaye ihema rye, kandi abagaragu ba Isaka bahafukura n'iriba. Maze Abimeleki ava i Gerari ajyana aho ari na Huzati inshuti ye na Fikori umutware w'ingabo ze. Isaka arababaza ati: "Niki kibazanye aho ndi kandi munyanga? Mwaranyirukanye aho muri?" Baramusubiza bati: "Twabonye neza yuko Uwiteka ari kumwe nawe, turavuga tuti dushyire indahiro hagati yacu nawe kandi dusezerane nawe yuko utazatugirira nabi kuko natwe tutakwakuye, ahubwo twakugiriye neza gusa, tugusezeraho amahoro. None uhiriwe ku Uwiteka." Nuko Isaka abatekera ibyo kurya, bararya baranywa, bazinduka kare bararahiranya. Isaka arabasezerera bamusiga amahoro. Kuri uwo munsi abagaragu ba Isaka baraza bamubwira iby'iriba bafukuye bati: "Tubonye amazi." Aryita Sheba, nicyo gituma uwo mudugudu witwa Barisheba na bugingo n'ubu. Esawu amaze imyaka 40 avutse arongora Yuditi mwene Beri umuheti na Basemati mwene Eroni umuheti. Bababaza imitima ya Isaka na Rebeka. Itangiriro igice cya 27. Isaka ashaje amaso ye amaze kuba ibirorirori ahamagaza imfura ye Esawu ati: "Mwana wanjye." Aritaba ati: "Karame." Aramubwira ati: "Dore ndi umusaza, sinzi igihe nzapfira. None ndakwinginze, enda ibyo uhigisha, ikirimba cyawe n'umuheto wawe, ujye mu ishyamba umpigire y'umuhigo, untekere inyama ziryoshye nk'izo nkunda, uzinzanire nzirye, mbone kuguhesha umugisha ntarapfa." Rebeka yumva Isaka abwira umwana we Esawu. Esawu ajya mu ishyamba guhiga ngo ayigurire se umuhigo. Rebeka abwira Yakobo umwana we ati: "Numvise so abwira Esawu mwene so ati: Nkwigurira umuhigo, untekere inyama ziryoshye nzirye, nguheshereze umugisha mu maso y'Uwiteka ntarapfa. Nuko none mwana wanjye, wumvire ibyo ngiye kugutegeka. Jya mu mukumbi unzanire abana b'ihene beza babiri, nanjye ndabatekera so babe inyama ziryoshye zimeze nk'izo akunda, nawe uzishyire so azirye agweshe umugisha atarapfa." Yakobo asubiza Rebeka nyina ati: "Dore Esawu umukuru wanjye ni cyoya, njyeweho umubiri wanjye ni umurembi. Ahari data yankorakora akamenya ko ndi umuriganya, nkizanira umuvumo mu cyimbo cy'umugisha." Nyina aramubwira ati: "Mwana wanjye, umuvumo wawe aba ari njyubaho, nyumvira gusa ugende uzinzanire." Aragenda arazizana aziha nyina. Nyina ateka inyama ziryoshye nk'izo se akunda. Rebeka yenda imyambaro myiza ya Esawu imfura ye yo yari afite mu nzu, ayambika Yakobo umuhererezi, kandi ashyira impu z'abo bana b'ihene ku bikonjo bye no ku ijosi rye aharembekereye aho umwana we Yakobo za nyama ziryoshye yatetse n'umutsima yavuze.
ajya hose ari aramuhamagara ati data aritaba ati ndakwitaba urinde mwana wanjye Yakobo asubiza se ati ndi mfura yawe Esau nkoze ibyo wantegetse ndakwinginze byukurye ku muhigo wanjye kugira ngo umpeshe umugisha Isaka abaza umwana we ati niki kiwukubonesheje vuba utyo mwana wanjye aramusubiza ati nuko Uwiteka Imana yawe impayishye Isaka abwira Yakobo ati mwana wanjye igira hino ndakwinginze ngukora kure menye yuko uri umwana wanjye Esau koko cyangwa kutari we Yakobo yegera Isaka se aramukorakora aravuga ati ijwi ni rya Yakobo ariko ibikonjo ni ibya Esau ntiyamenya uwo ari we kuko ibikonjo bye biriho ubwoya bya mukuru we Esau nuko amuhesha umugisha aramubaza ati uri umwana wanjye Esau koko aramusubiza ati ndiwe aramubwira ati unyegereze nanjye ndye ku muhigo w'umwana wanjye kugira ngo nguheshe umugisha arawumwegereza ararya amuzanira vino ashozaho se Isaka aramubwira ati mwana wanjye nyegere usome aramwegera aramusoma yumva impumuro y'imyambaro ye amuhesha umugisha ati impumuro y'umwana wanjye imeze nk'iy'umurimo w'iteka yahawe umugisha nuko Imana iguhe ku kime kiva mu ijuru no ku mwero w'ubutaka n'imyaka y'impeke myinshi na vino nyinshi amoka gukorere amahanga kwikubita imbere utware bene nyoko bakwikubita imbere uzakuvuma wese avumwe uzakwifuriza umugisha wese awuhabwe Isaka arangije guhesha Yakobo umugisha Yakobo akiva mu maso ya Isaka se Esau umukuru we arahinguka nawe ateka inyama ziryoshye azizanira se abwira se ati data byukurye ku muhigo w'umwana wawe kugira ngo umpeshe umugisha Isaka aramubaza ati urinde aramusubiza ati ndi umwana wawe w'imfura Esau Isaka ahinda umushyitsi mwinshi cyane ati ninde wahize umuhigo akawunzanira nkaba nariye kuri byose utaraza nkamuhesha umugisha kandi koko azanawuhabwa Esau yumvise amagambo ya se aboroga umuborogo mwinshi w'umunyamubabaro abwira se ati njye nanjye mpesha umugisha data wambyaye aramusubiza ati murumuna wawe yazanye uburiganya yiba umugisha wawe aramubwira ati Yakobo ni Yakobo koko izina ni ryo muntu ubu ni ubwa kabiri andiganya yankuyeho ubutware dore none ankuyeho n'umugisha arongera aramubaza ati nta mugisha wansigiye Isaka asubiza Esau ati dore namuhaye kugutwara na bene se bose nabamuhaye kuba bagaragubi kandi namugaburiye vino n'imyaka y'impeke nagukorera iki mwana wanjye Esau abaza se ati nta mugisha n'umwe usigaranye data njye nanjye mpesha umugisha data Esau araturika ararira Isaka aramusubiza ati ubuturo bwawe buzaba kure y'umweru w'ubutaka uzaba kure y'ikime kiva mu ijuru inkota yawe nizakubeshaho kandi uzakorera murumuna wawe kandi nugoma uzikuraho uburetwa yagushyizeho Esau yangira Yakobo umugisha se yamuhesheje Esau aribwira ati iminsi yo kwirabura data iri bugufi nibwo nzica murumuna wanjye Yakobo babwira Rebeka amagambo ya Esau imfura ye atumira Yakobo umuhererezi aramubwira ati dore mukuru wawe Esau agiye kwimarisha agahinda wamuteye kukwica nuko rero mwana wanjye nyumvira haguruka uhungire i Harani kwa Labani musaza wanjye umarane nawe iminsi itari myinshi ugeze aho uburakari bwa mukuru wawe buzashirira ugeze aho inzika ya mukuru wawe izakuviraho akibagirwa ibyo wamugiriye maze nzabona kugutumira ugaruke niki cyatuma mbapfushiriza rimwe mwembi Rebeka abwira Isaka ati ubugingo bwanjye burambiwe babahita ikazi Yakobo yarongora umuhitikazi nka babandi ubugingo bwanjye bwamarira iki itangiriro igice cya 28 Isaka ahamagara Yakobo amuhesha umugisha aramwihanangiriza ati ntuzarongore umunyakananikazi haguruka ujye i Padanaramu kwa Betuweli sogokuru usabe y'umugeni mu bakobwa ba Labani nyokorome kandi Imana ishobora byose iguhe umugisha ikororotse ikugwize ubiteraniro ry'amahanga kandi wowe n'urubyaro rwawe narwo ibaho umugisha yahaye Abrahamu kugira ngo uragwe igihugu cy'ubusuke bwawe icy'Imana yahaye Abrahamu Isaka yohereza Yakobo aragenda ajya i Padanaramu kwa Labani mwene Betuweli umwaramu musaza wa Rebeka nyina wa Yakobo na Esau kandi Esau abonye yuko Isaka yahesheje Yakobo umugisha akamwohereza i Padanaramu gusaba y'umugeni kandi ko yamwihanangirije akimuhesha umugisha ati ntuzarongore umunyakananikazi kandi ko Yakobo yumviye se na nyina akajya i Padanaramu Esau abona yuko abanyakananikazi batanezeza se Isaka ajya kwa Ishimayeli asabayo Mahalat umukobwa wa Ishimayeli ya Abrahamu mushiki wa Nebayoti amuharika babagora afite
Yakobo ava i Berisheba agenda yerekeje i Harani, agera ahantu araharara buracya, kuko izuba ryari rirenze, yenda ibuye mu mabuye yaho araryisegura aryamaho arasinzira. Ararota abona urwego rushinzwe hasi rukageza umutwe mu ijuru, abamarayika b'Imana baruzamukiraho bakarumanukiraho, kandi Uwiteka yarahagaze hejuru yarwo. Aramubwira ati, ndi Uwiteka Imana ya sogokuru Abrahamu, Imana ya Isaka, iki gihugu uryamyemo nzakiguha ubwawe, n'urubyaro rwawe ruzahwana n'umukungugu wo hasi, uzakwira iburengerazuba n'iburasirazuba n'ikasikasi n'ikusi, kandi muri wowe no mu rubyaro rwawe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Dore ndi kumwe nawe, nzakurindira aho uzajya hose, kandi nzakugarura muri iki gihugu, kuko ntazagusiga ntarakora ibyo nkubwiye. Yakobo arakanguka aravuga ati, ni ukuri Uwiteka ari aha hantu, nanjye nari ntabizi. Aratinya aravuga ati, erega ahantu hateye ubwoba, ahantu nta kindi, ni inzu y'Imana, aha niho rembo ry'ijuru. Yakobo azinduka kare kare, yenda ibuye yiseguye, ararishinga ngo ribe inkingi, arisukaho amavuta ya Elayo, aho hantu ahita Beteli, ariko mbere uwo mudugudu witwaga Luzi. Yakobo ahiga umuhigo ati, Imana nibana nanjye, ikandindira muri urugendo ngenda, ikajya impa ibyo kurya n'ibyo kwambara, nkazagaruka kwa data amahoro. Uwiteka azaba Imana yanjye, niriwe nshinze nk'inkingi izaba inzu y'Imana yanjye, kandi ku byo uzajya umpa byose sinzabura kuguha kimwe mu icumi. Itangiriro, igice cya 29. Yakobo akomeza urugendo agera mu gihugu cy'Abanyaburasirazuba, abona iriba riri mu gasozi ririho imikumbi y'intama itatu ziryamye, kuko kuri iryo riba buhiriraga imikumbi, kandi igitare kigomeye amazi cyari kinini. Aho niho imikumbi yose yateraniraga, bagatembagaza cya gitare bakagikura ku munwa w'iriba, bakuhira intama bakagisubiza ku munwa w'iriba aho gihora. Yakobo abaza abungera ati, bene data murava he? Baramusubiza bati, turi Abanyaharani. Arabaza ati, muzi Labani mwene Nahori? Baramusubiza bati, turamuzi. Arababaza ati, araho? Baramusubiza bati, araho, kandi dore umukobwa we Rasheli azanye intama. Arababwira ati, dore ntiburira, igihe cy'amahindura ntikirasohora, mwuhire intama mugende muziragire. Baramusubiza bati, ntitubibasha imikumbi yose itaraterana, bagatembagaza igitare bakagikura ku munwa w'iriba, nibwo turibone kuhira intama. Akivugana nabo, Rasheli azana intama za se, kuko ari we uziragira. Nuko Yakobo abonye Rasheli mwene Labani nyirarume n'intama za Labani nyirarume, yegera iriba, atembagaza cya gitare agikura ku munwa w'iriba, yuhira umukumbi wa Labani nyirarume. Yakobo asoma Rasheli araturika ararira. Yakobo abwira Rasheli yuko ari mwene wabo wa se, ko ari mwene Rebeka, arirukanka abibwira se. Nuko Labani yumvise inkuru ya Yakobo mwishywa we, arirukanka aramusanganira, aramuhobera, aramusoma, amujyana iwe. Abwira Labani ibyabaye byose, Labani aramubwira ati, ni ukuri uri amaraso yanjye n'ubura bwanjye, abana nawe ukwezi kumwe. Labani abaza Yakobo ati, kuko uri mwene wacu, nicyo gituma unkorera ku busa? Urashaka ko nzaguhemba iki? Kandi Labani yari afite abakobwa babiri, umukuru yitwaga Leya, umuto yitwaga Rasheli. Leya yari afite amaso atabengerana, ariko Rasheli yari mwiza wese no mu maso ari heza. Yakobo abenguka Rasheli, asubiza Labani ati, ndagutendera imyaka 7, uzanshyingire Rasheli umukobwa wawe muto. Labani aramusubiza ati, kumuguha biruta kumundi muntu wese, gumana nanjye. Nuko Yakobo atendera imyaka 7 kugira ngo ahabwe Rasheli, imuhanira n'iminsi mike kubw'urukundo amukunze. Yakobo atebutsa kuri Labani ati, shingira umugeni wanjye murongore, kuko ndangije iminsi yanjye. Labani atora abakwe baho bose, arabatekera, arabagaburira, nimugoroba azana Leya umukobwa we aramumushyingira aramurongora. Labani atanga Zilupa umuja we, amuha umukobwa we Leya ho indongoranyo. Mu gitondo Yakobo abona ari Leya, abaza Labani ati, wangize ibiki? Rasheli si we natendeye, niki gitumye undiganya utyo? Labani aramusubiza ati, iwacu ntibagenza batyo, gushyingira umuto basize umukuru. Mara iminsi 7 y'uwo tubone kugushyingira n'uriya, iyindi myaka 7 uzatenda. Yakobo abigenza atyo, amara iminsi 7 ya Leya, Labani amushyingira Rasheli umukobwa we, kandi Labani atanga Biluha umuja we amuha Rasheli umukobwa we ho indongoranyo. Yakobo arongorana Rasheli, akundwa kaza Rasheli, anyungwa kaza Leya, atenda kuri Labani indi myaka 7. Uwiteka abona ko Leya anyungwakaye azibura inda ye, ariko Rasheli yari ingumba. Leya asama inda abyara umuhungu amwita Rubeni,
ati nuko Uwiteka yabonye umubabaro wanjye noneho umugabo wanjye azankunda. Asama indi nda abyara umuhungu ati kuko Uwiteka yumvise nyungwakaye nicyo gitumye anyongera n'uyu amwita Simewoni. Asama indi nda abyara umuhungu ati noneho ndafatana n'umugabo wanjye kuko twabyaranye abahungu batatu nicyo cyatumye yitwa Lewi. Asama indi nda abyara umuhungu ati ubu ndashima Uwiteka nicyo cyatumye amwita Yuda abarekeye kubyara. Itangiriro igice cya 30. Rasheli abonye yuko atabyaranye na Yakobo agira mukuru w'ishyari abwira Yakobo ati mpa abana nutabamba simbaho. Rasheli yikongereza uburakari bwa Yakobo aramubaza ati ndi mu cyimbo cy'Imana se ko ariyo kwima imbuto iva mu nda yawe. Aramusubiza ati dore umuja wanjye Biluha umugira ishoreke kugira ngo abyarire ku mavi yanjye nanjye mbonere urubyaro kuri we. Amushyingira Biluha umuja we Yakobo amugira ishoreke. Biluha asama inda abyara na Yakobo umuhungu. Rasheli aravuga ati Imana incira urubanza ndatsinda kandi nyumviye impu muhungu nicyo cyatumye amwita Dani. Biluha umuja wa Rasheli asama indi nda abyara na Yakobo umuhungu wa kabiri. Rasheli aravuga ati nyanije mwene data gukirana gukabije ndamutsinda amwita Nafutali. Leya abonye yuko yarekeye aho kubyara yenda Zilupa umuja we amushyingira Yakobo. Zilupa umuja wa Leya abyarana na Yakobo umuhungu. Leya aravuga ati mbonye umugisha amwita Gadi. Zilupa umuja wa Leya abyarana na Yakobo umuhungu wa kabiri. Leya aravuga ati ndahiriwe kuko abakobwa bazanyita umunyehirwe amwita Asheri. Mu isarura ry'ingano Rubeni ajya mu gasozi abona amadudayimu ayazanira nyina Leya. Rasheli abwira Leya ati ndakwinginze mpa ku madudayimu y'umwana wawe. Nawe aramusubiza ati kuntwarira umugabo biroroheje none urashaka kuntwara n'amadudayimu y'umwana wanjye. Rasheli aramusubiza ati none iri joro arakurarira numpa amadudayimu y'umwana wawe. Yakobo nimugoroba ava mu rwuri. Leya arasohoka aramusanganira aramubwira ati ukwiriye kundarira kuko ntanze amadudayimu y'umwana wanjye ho ibihembo. Amurarira iryo joro Imana yumvira Leya asama inda abyara na Yakobo umuhungu wa gatanu. Leya aravuga ati Imana impaye ibihembo kuko nashyingiye umugabo wanjye umuja wanjye amwita Isakari. Leya asama indi nda abyara na Yakobo umuhungu wa gatandatu. Leya aravuga ati Imana impaye impano nziza noneho umugabo wanjye azabana nanjye kuko twabyaranye abahungu batandatu amwita Zebuluni. Hanyuma abyara umukobwa amwita Dina. Imana yibuka Rasheli iramwumvira izibura inda ye asama inda abyara umuhungu ati Imana inkuyeho igitutsi amwita Yozefu ati Uwiteka anyongere undi muhungu. Nuko Rasheli amaze kubyara Yozefu Yakobo abwira Labani ati sezerera ngende njye iwacu mu gihugu cyacu mpa abagore banjye n'abana banjye nagutenderagaho nigendere kuko uzi gutenda nagutenzeho. Labani aramubwira ati icyampa nkakugiraho umugisha kuko nahanuye yuko ari ku bwawe Uwiteka yampereye umugisha. Ati nce ibihembo nzaguha nzajya mbitanga. Aramusubiza ati uzi uko nagutenzeho kandi uko amatungo yawe yabaye nyaragira kuko ayo wari ufite ntaraza yari make none yarorotse aba menshi cyane. Uwiteka yaguhaye umugisha aho naganaga hose none nzabona ryari ibitungisha urwanjye rugo. Aramubaza ati nzaguhemba iki? Yakobo aramusubiza ati ntacyo uzampemba ahubwo nunkorere iki nzongera nkuragirira umukumbi nkurindi. Uyu munsi ndaca mu mukumbi wawe wose nkuremo intama z'ubugondo zose n'iz'ibitobo zose n'intama z'ibikara zose n'ihene z'ibitobo n'iz'ubugondo izimeze zityo zizaba ibihembo byanjye. Gukiranuka kwanjye kuzamburanira gutya. Hanyuma nuza kwitegereza ibihembo byanjye biri imbere yawe ihene yose itari ubugondo cyangwa igitobo n'intama yose itari igikara nizimbonekaho uzazita inyibano. Labani aramusubiza ati nkunze ko byaba bityo. Nuko uwo munsi arohanura amapfizi y'ihene y'ibihuga n'inyagazi z'ubugondo n'iz'ibitobo zose ihene yose ifite ibara ry'umweru n'intama z'ibikara zose aziha abahungu be. Hagati yabo na Yakobo ahashyira urugendo rw'iminsi itatu. Yakobo aragira imikumbi ya Labani isigaye. Yakobo yenda uduti tw'imirebeni tubisi n'utw'imiruzi n'utw'imyarumoni adushishuraho amabara maremare asa n'imisengo agaragaza umweru wo kuri two. Ashyira uduti yashishuye ku bibumbiro byo ku mabuga aho imikumbi iri bunywere zarindaga uko zije kunywa. Imikumbi yarindiraga imbere y'utwo duti zikabyara iz'ibihuga n'iz'ubugondo n'iz'ibitobo. Yakobo akarobanura izivutse akerekeranya izo mu mukumbi wa Labani n'iz'ibihuga n'iz'ibikara agashyira imikumbi ye ukwayo
nayiteranye ni Yarabani, kandi uko inziza zo mu mukumbi zirinze. Yakobo yashyiraga twa duti ku bibumbiro imbere y'umukumbi kugira ngo zitegere hagati yatwo, ariko zaba mbi ntadushyireho, bituma imbi z'ibizarabani inziza zikabiza Yakobo. Uwo mugabo agwiza ubutunzi cyane, agira imikumbi myinshi n'abaja n'abagaragu n'ingamiya n'indogobi. Itangiriro igice cya 31. Bukeye Yakobo yumva amagambo y'abahungu ba Labani ko bavuga bati, ibyari bya data Yakobo yabimwatse byose, kandi ku byari bya data niho yakuye ubutunzi afite bwose. Yakobo abana yuko Labani atakimureba nk'uko yamurebaga mbere. Uwiteka abwira Yakobo ati, subira mu gihugu cya basogokuruza muri bene wanyu, nanjye nzabana nawe. Yakobo atumira Rasheli na Leya ngo baze mu rwuri aho umukumbi we uri. Arababwira ati, nabonye so atakindeba nk'uko yandebaga mbere, ariko Imana ya data ihorana nanjye. Namwe muzi yuko nakoreye so uko nashoboye kose, kandi ko yagiye andiganya ahindura ibihembo byanjye inshuro 10, ariko Imana ntiyamukundiye kugira icyo antwara. Yambwira ati, iz'ubugondo nizo ziza ibihembo byawe, umukumbi wose ukabyara iz'ubugondo. Yambwira ati, iz'ibihuga nizo ziza ibihembo byawe, umukumbi wose ukabyara ibihuga. Uko niko Imana yatse so amatungo ye ikayama. Kandi ubwo umukumbi warindaga n'ubuye amaso ndota, mbona imfizi y'ihene yimije umukumbi yari ibihuga n'ubugondo n'ibitobo. Marayika w'Imana amamagarira mu nzozi ati, Yakobo, nditaba ntikarame. Arambwira ati, ubura amaso urebe amapfizi y'ihene yimije umukumbi yose n'ibihuga n'ubugondo n'ibitobo, kuko nabonye ibyo Labani kugirira byose. Ndi Imana y'i Beteli, aho wasigiye amavuta ku nkingi ukampiga umuhigo, haguruka uve muri iki gihugu usubire mu gihugu wavukiyemo. Rasheli na Leya baramusubiza bati, mu rugo rwa data hari umugabane cyangwa ibyo tuzaharagwa tugifiteyo? Ntaduhwanya n'abahandi ko yatuguze akarya ibiguzi byacu? Ubutunzi bwose Imana yatse data ni ubwacu n'abana bacu, nuko icyo Imana ikubwira cyose ugikore. Yakobo arahaguruka ashyira abana be n'abagore be ku ngamiya, ajyana n'amatungo ye yose n'ubutunzi bwose yaronse, amatungo yaronkeye i Padanaramu kugira ngo ajye kwa se Isaka mu gihugu cy'i Kanani. Labani yari agiye gukemuza intama ze, maze Rasheli y'ibishushanyo by'ibigirwamana bya se. Yakobo yiyiba Labani umwaramu kuko atamubwiye yuko ahunga. Nuko ahungana ibyo afite byose, arahaguruka yambuka uruzi agenda yerekeje ku musozi w'i Galeyadi. Ku munsi wa gatatu babwira Labani yuko Yakobo yahunze, ajyana na bene wabo aramukurikira, amugereraho iminsi 7, asanga ari ku musozi w'i Galeyadi. Imana isanga Labani umwaramu mu nzozi ninjoro, iramubwira iti, wirinde ntugire icyo ubwira Yakobo ari icyiza ari n'ikibi. Labani afatira Yakobo. Yakobo yari abambye ihema rye ku musozi, Labani na bene wabo nabo bayabamba ku musozi w'i Galeyadi. Labani abaza Yakobo ati, icyo wakoze icyo ni iki kunyiba ukajyana abakobwa banjye nk'abanyagano? Watewe n'iki guhunga rwihishwa ukanyiba? Ntumbwire ngo gusezeresheho ibiganiro by'ibyishimo n'indirimbo n'ishako n'inanga. Ntunkundire gusoma buzukuru banjye n'abakobwa banjye, wakoze iby'ubupfu. Nabasha kugira icyo mbatwara, ariko Imana ya so yambwira ijuru iti, wirinde ntugire icyo ubwira Yakobo ari icyiza ari n'ikibi. None ubwo ugiye rwose kugukumbuye cyane inzu ya so, niki cyatumye wiba imana zanjye? Yakobo asubiza Labani ati, irya mbere ni uko natinye ko wanyaga abakobwa bawe, irya kabiri uri bubonane imana zawe ntazabeho imbere ya bene wacu. Saka icyawe kiri mu byanjye ukijyane, kuko Yakobo yaratazi yuko Rasheli yazibye. Labani yinjira mu ihema rya Yakobo no mu bya Leya no mu yazashoreke zombi arazibura. Ava mu ihema rya Leya yinjira mu rya Rasheli. Rasheli yari yenze bya bigirwamana abishyira mu matandiko y'ingamiya ayicaraho. Labani asaka mu ihema hose arabibura. Rasheli abwira se ati, ntundakare databuja yuko ntaguhagurukiye nuko ndi mu mihango y'abakobwa. Arasaka abura bya bigirwamana. Yakobo ararakara atonganya Labani aramubaza ati, nagucumuyeho iki? Nakoze cyaha ki cyatumye unkurikira vuba vuba? None usatse mu bintu byanjye byose, ubonye iki cyo mu byo mu rugo rwawe? Kizane hano ugishyire imbere ya bene wacu na bene wanyu badukiranure. Imyaka 20 twabanye, intama zawe n'ihene zawe n'inyagazi ntizaramburuga. Amapfizi y'intama yo mu mukumbi yawe sinayariye. Yicwaga n'inyamaswa, sinakuzaniraga ikirira, nayishyiraga ku mubare wanjye. Wandihishaga izibwe naho haba ku manywa cyangwa ninjoro.
nameraga n'inya ku manywa nicwaga n'umwuma n'injoro nkicwa n'imbeho ibitotsi bikanguruka iyo myaka uko ari 20 nabagi wawe nagutendeyeho abakobwa bawe bombi imyaka 14 mara imyaka 6 nkorera umukumbi wahinduye ibihembo byanjye inshuro 10 iyaba imana ya data imana ya Aburahamu iyo Isaka yubaha itabanye nanjye ntuwarabuze kunsezerera ntacyo mfite imana yabonye kugirirwa nabi kwanjye n'umuruho w'amaboko yanjye iri joro ryakeye iragukangara Labani asubiza Yakobo ati abakobwa n'abakobwa banjye n'abana n'abanjye n'imikumbi ni iyanjye ibyo urebe byose ni ibyanjye none nabasha nte kugira icyo ntwara abakobwa banjye cyangwa abana babyaye none nge nawe dusezerano isezerano riba umuhamya hagati yacu Yakobo yendibuye arishinga nk'inkingi Yakobo abwira bene wabo ati nimuteranye amabuye barayazana barema igishinga basangirira kuri icyo gishinga Labani akita Yegarisa haduta Yakobo nawe akita Garedi Labani aravuga ati iki gishinga ni umuhamya hagati yacu uyu munsi nicyo cyatumye cyitwa Garedi kandi cyitwa na Misipa kuko Labani yavuze ati Uwiteka agenzure hagati yacu nituba tutakibonana nugira nabi abakobwa banjye cyangwa nubaharika nta wundi uri kumwe natwe dore Imana niyo muhamya hagati yacu kandi Labani abwira Yakobo ati dore iki gishinga n'iyi nkingi ishinze hagati yacu iki gishinga kibe umuhamya n'inkingi nayo ibe umuhamya yuko ntazarenga iki gishinga ngo nzahuri nawe kutazarenga iki gishinga n'iyi nkingi ngo uzahondi kugirirana nabi Imana ya Aburahamu Imana ya Nahori Imana ya se wa bombi idukiranure Yakobo arahira iyo Isaka yubaha Yakobo atambira igitambo kuri wa musozi ahamagara bene wabo arabagaburira barasangira barara kuri wa musozi buraki itangiriro igice cya 32 Labani azinduka kare mu gitondo asoma abuzukuru be n'abakobwa be abasabira umugisha Labani aragenda asubira iwabo Yakobo akomeza urugendo abamareka b'Imana bahura nawe Yakobo ababonye aravuga ati aba ni umutwe w'ingabo z'Imana yitaho hantu Mahanayimu Yakobo atuma intumwa ngo zimubanzirize zijye kwa Esawu mwene se mu gihugu cy'i Seyiri mu ishyamba rya Edomu arabategeka ati muzabwire databuja Esawu muti umugaragu wawe Yakobo ngo yabanaga na Labani ageze ubu kandi muti afite inka n'indogobe n'imikumbi n'abagaragu n'abaja none adutumye kuza kubikubwira databuja kugira ngo akugirireho umugisha izo ntumwa zisubiraho Yakobo ari ziramubwira ziti twageze kuri mwene so Esawu kandi araza kugusanganira azanye n'abantu 400 Yakobo aratinya cyane ahagarika umutima abantu bari kumwe nawe n'imikumbi n'amashyo n'ingamiya abigabanyamo imitwe ibiri ati Esawu yatungukira ku mutwe umwe akawurimbura usigaye wakira kandi Yakobo arambaza ati Mana ya sogokuru Aburahamu Mana ya data Isaka Uwiteka ntiwambwiye uti subira mu gihugu cyanyu no muri bene wanyu nanjye nzakugirira neza ku mbabazi zose n'umurava wose wagiriye umugaragu wawe sinari nkwiriye guhabwa n'ibyoroheje hanyuma y'ibindi kuko nambutse Yorodani mfite inkoni nsa none mpindutse imitwe ibiri ndakwinginze unkize mwene data Esawu kuko mutinya ngo ataza kanyicana n'abana na banyina nawe warambwiye uti sinzabura kukugira neza nzahwanya urubyaro rwawe n'umusenyi wo ku nyanja utabarika aharara iryo joro yenda ku byo yari afite ngo abihe Esawu mwene seho impano ihene z'abagazi 200 n'iz'amapfizi 20 n'intama z'abagazi 200 n'iz'amapfizi 20 n'ingamya z'ingore 30 n'imicanda yazo yonkaga n'inka 40 n'amapfizi 10 n'indogobe z'ingore 20 n'ibyana byazo 10 abiha abagaragu be umukumbi wose ukwawo arababwira ati nimunje imbere mujye mushyira intera hagati y'umukumbi n'undi abwira ugiye imbere ati ese wa mwene data nimuhura akakubaza ati uruwandi kandi urajyashye kandi nibyo usoreye ni ibyandi maze umubwira uti nibyo umugaragu wawe Yakobo ni impano uhawe databuja Esawu kandi dore nawe ari inyuma yacu maze abitegeka n'uwa kabiri n'uwa gatatu n'abakurikiye iyo mikumbi bose ati abari kumubwira Esawu nimumubona kandi muti dore n'umugaragu wawe Yakobo ari inyuma yacu kuko yibwiye ati ndamwuruza impano zingiye imbere maze nyuma tubonane ahari aranyemera nuko izo mpano zimujya imbere ahararana iryo joro n'umutwe w'abantu bye abyuka muri iryo joro ajyana n'abagore be bombi n'ishorekeze zombi n'abana be uko ari 11 yambuka icyambu cya Yaboki
arabajyana abambutsa umugezi yambutsa nibyo yarafite byose. Yakobo asigarayo wenyine. Haza umugabo aramukiranya bageza mu museke. Abonye yuko atamutsinze akora ku mutsi wo kunyonga y'itako rye. Umutsi wo kunyonga y'itako rya Yakobo urareguka. Bagikirana uwo mugabo aramubwira ati ndekura kuko umuseke utambitse. Aramusubiza ati sinkure kurutampaye umugisha. Aramubaza ati witwa ndi? Aramusubiza ati ndi Yakobo. Aramubwira ati ntukitwa Yakobo ukundi ahubwo uzitwa Isiraheli kuko wakiranije Imana n'abantu ukanesha. Yakobo aramubwira ati ndakwinginze mbwira izina ryawe. Aramubaza ati niki gitumye umbaza izina ryanjye? Amuherayo umugisha. Yakobo yita uhantu Peniweli ati ndebesheje Imana amaso sinapfa. Izuba rirasa akirenga Peniweli acumbagizwa n'ikibero cye. Ibyo nibyo bituma Abisiraheli batarya umutsi wo kwitako uri ku kibero na bugingo n'ubu kuko wa mugabo yakoze ku mutsi wo kunyonga y'itako rya Yakobo. Itangiriro igice cya 33. Yakobo yubura amaso arebye abona Esawu azanye n'abantu 400 agabanya abana Ahareya be na Rashera be n'inshoreke zombi abazo ashyira imbere inshoreke n'abana bazo akurikizaho Leya n'abana be basezererwa na Rasheli na Yosefu. Maze ubwe abarangaza imbere yikubita hasi 7 arinda ageraho yegereye mwene se Esawu arirukanka ajya kumusanganira aramuhobera begamiranya amajosi aramusoma bombi bararira. Esawu yubura amaso abona ba bagore n'abana aramubaza ati abo muri kumwe bariya ni abahe? Aramusubiza ati abo ni abana Imana yahera umugaragu wawe ubuntu bwayo. Maze za nshoreke zigira hafi zo n'abana bazo bikubita hasi na Leya n'abana be bigira hafi bikubita hasi. Hakurikiraho Yosefu na Rasheli bigira hafi bikubita hasi. Aramubaza ati umukumbi twahuye wose ni uw'iki? Aramusubiza ati ni ukugira ngo mugireho umugisha databuja. Esawu aramusubiza ati ibyo mfite birahagije mwana wa data, ibyo ufite ubyihariri. Yakobo aramubwira ati oya ndakwinginze niba nkugireho umugisha emera impano nguhaye kuko mbonye mu maso hawe nk'uko umuntu abona mu maso h'Imana akanezererwa. Ndakwinginze emera impano yanjye bakuzaniye kuko Imana yampereye ubuntu kandi ifite ibinkwiriye byose. Aramugomera arayemera. Aramubwira ati dukomeze urugendo tugende nanjye ndakujya imbere. Aramubwira ati databuja uzi yuko abana badafite imbaraga kandi ko imikumbi n'amashyo mfite byonsa babigendesha uruhato naho waba umunsi umwe gusa byapfa byose. Ndakwinginze databuja ujye imbere y'umugaragu wawe nanjye ndagenda buhoro nk'uko kugenda kw'amatungo shoreye kuri kandi nk'uko kugenda kw'abana kuri ngusange databuja Iseyiri. Esawu aramusubiza ati reka ngusigire bamwe mu bo turi kumwe. Yakobo aramubaza ati nabiki ugireho umugisha databuja? Nuko Esawu uwo munsi asubirayo agumya kugenda ajya Iseyiri. Yakobo ajya Sukoti yubakayo inzu acirayo amatungo ye ibiraro nicyo cyatumye ahantu hitwa Sukoti. Yakobo asohora amahoro umudugudu Shekemu wo mu gihugu cy'i Kanani. Ubwo yavaga i Padanaramu abamba amahema imbere y'umudugudu. Isambu yabambyeho ihema rye ayigura na bene Hamori se wa Shekemu ibice by'ifeza 100 yubakayo igicaniro akita El Eloi Israheli. Itangiriro igice cya 34. Dina umukobwa wa Leya we yabyaranye na Yakobo arasohoka ajya kugenderera abakobwa muri icyo gihugu. Shekemu mwene Hamori umuhivi umutware mukuru w'icyo gihugu aramubona aramwenda aryamana nawe aramukinda. Amarira umutima kuri Dina umukobwa wa Yakobo aramukunda amubwira neza. Shekemu abwira se Hamori ati sabira uyu mukobwa. Yakobo yumva yuko Shekemu yononye Dina umukobwa we. Abahungu be bari bari mu matungo mu rwuri. Yakobo araceceka ageza aho baziye. Hamori se wa Shekemu aragenda ngo ajye kujya inama na Yakobo. Bene Yakobo babyumvise bava mu rwuri barataha barababara kandi bararakara cyane kuko yakoreye ikizira mu Bisiraheli aricyo kuryamana n'umukobwa wa Yakobo bidakwiriye gukorwa. Hamori ajya inama nabo ati umutima w'umuhungu wanjye Shekemu wigombye umukobwa wanyu, ndabinginze mumushyingire kandi mushyingirane natwe, mudushyingire abakobwa banyu namwe murongora abakobwa bacu kandi muzaturana natwe. Igihugu kizaba imbere yanyu ngo mujye mujya aho mushaka mugituremo mugitundemo mukironkeremo ibintu. Shekemu abwira se wa Dina na basaza bati mbagireho umugisha, icyo muzanca cyose nzakibaha, inkwano n'impano muzanyaka uko bizangana kose nzabibaha uko mubinyatse, ariko munshyingire uwo mukobwa.
bene Yakobo basubizanya uburiganya Shekemu na Hamori se kuko yononye Dina mushiki wabo. Baramubwira bati ntitwabasha gushyingira mushiki wacu umuntu utakebwe kuko ibyo byadutera isoni. Icyatuma twemera ibyo ni kimwe gusa ko muba nkatwe ngo umugabo wese wo muri mwe akebwe. Niho tuzabashyingira abakobwa bacu tukarongora abakobwa banyu tugaturana tukaba ubwoko bumwe. Ariko nimutatwumvira ngo mukebwe tuzajyana umukobwa wacu twigendere. Amagambo yabo anezeza Hamori na Shekemu mwene Hamori. Umuhungu ntiyatindiganya kubikora kuko yanezererwaga umukobwa wa Yakobo kandi Shekemu yarafite icyubahiro kiruta icy'ab'inzu ya se bose. Hamori na Shekemu umuhungu we bajya mu marembo y'umudugudu wabo bajya inama n'abagabo b'umudugudu bati abo bantu ntibashaka kurwana natwe, nuko bature mu gihugu bagitundemo kuko igihugu ari Kigali bakagikwirwamo, turongora abakobwa babo tubashyingira abacu. Ariko icyatuma batwumvira bakemera guturana natwe tukaba ubwoko bumwe ni iki gusa? Ni uko umugabo wese wo muri twe akebwa nk'uko bo bakebwa. Mbese inka zabo n'ibintu byabo n'amatungo yabo yose ntibizaba ibyacu? Tubemerere gusa nabo bazaturana natwe. Hamori na Shekemu umuhungu we bumvirwa n'abavaga mu irembo ry'umudugudu wabo bose, umugabo wese arakebwa wavaga mu irembo ry'umudugudu wabo wese. Maze ku munsi wa gatatu barushijeho kubabara bene Yakobo babiri, Simeyoni na Lewi basaza ba Dina, benda inkota zabo batera umudugudu gitunguro, bica abagabo muri wo bose, bicisha Hamori na Shekemu umuhungu inkota, bakura Dina mu nzu ya Shekemu baragenda. Bene Yakobo bacuza intumbi basahura mu mudugudu babahora konona mushiki wabo, banyaga imikumbi yabo n'amashyo yabo n'indogobe zabo n'ibintu byari mu mudugudu n'ibyo mu gasozi. Banyaga ubutunzi bwabo bwose, bafata mpiri abana babo bose n'abagore babo n'ibyari mu mazu yabo byose. Maze Yakobo abwira Simeyoni na Lewi ati mumpagaritse umutima kuko mutumye nanga urunuka na bene igihugu Abanyakanani n'Abaferizi, kandi umubare wacu ari muke, bazaterana bose bantere nanjye nzarimbukana n'inzu yanjye. Baramubaza bati bikwiriye ko agira mushiki wacu atyo nkaho yari maraya. Itangiriro igice cya 35. Imana ibwira Yakobo iti haguruka uzamuke ujye i Beteli utureyo, wubakireyo igicaniro Imana yakubonekeye ubwo wahungaga Esawu mwene so. Maze Yakobo abwira abo mu rugo rwe nabo bari kumwe bose ati mukureho imana z'abanyamahanga ziri muri mwe, mwizirure mwambari n'imyenda, duhaguruke tuzamuke tujye i Beteli, nanjye nzubakirayo igicaniro Imana yanyumviye ku munsi w'umubabaro wanjye kandi yagendanaga nanjye mu nzira nagenzemo. Baha Yakobo imana z'abanyamahanga zose bari bafite n'impeta zari mu matwi yabo. Yakobo abisha munsi y'igiti cyitwa umwera cyari hafi y'i Shekemu. Baragenda Imana itera ubwoba imidugudu ibagose ntibakurikira bene Yakobo. Nuko Yakobo asohora iruzi niyo Beteli iri mu gihugu cy'i Kanani we n'abantu bose bari kumwe, yubakayo igicaniro yita aho hantu El Beteli kuko ariho Imana yamwihishuriye ubwo yahungaga mwene se. Kandi Debora wareraga Rebeka arapfa, bamuhamba hepfo y'i Beteli munsi y'igiti cyitwa Umwaroni bacyita Aroni Bakuti. Imana yongera kubonekera Yakobo agarutse avuye i Padanaramu imuha umugisha. Imana iramubwira iti witwa Yakobo, ntuzitwa Yakobo ukundi, ahubwo Isiraheli niryo ribaye izina ryawe. Nuko imwita Isiraheli, Imana iramubwira iti ndi Imana ishobora byose, wororoke ugwire, ishyanga n'iteraniro ry'amoko bizagukomokaho, abami bazakomoka mu rukiryi rwawe, kandi igihugu nahaye Aburahamu na Isaka nzakiguha nawe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho nzarugiha. Imana imusigaho bavuganiraga irazamuka. Yakobo ashinga inkingi y'amabuye aho yavuganiraga nayo, ayisukaho ituro ry'ibyo kunywa, ayisukaho n'amavuta y'Elayo. Yakobo yita aho hantu yavuganiye n'Imana Beteli. Bava i Beteli baragenda, bari basigaje akarere bakagera muri Efurat. Rasheli araramukwa aragumirwa, kandi akigumiwe umubyaza namubwira ati witinya kuko uri bubyare undi muhungu, kandi mu ipfa rye ubugingo bwe buri mu igenda. Yita umwana Benoni, ariko se amwita Benyamini. Rasheli arapfa, bamuhamba mu nzira ijya muri Efurata niho Betelehemu. Yakobo ashinga inkingi ku gituro cye ariyo nkingi y'igituro cya Rasheli ikiriho na bugingo n'ubu. Israheli aragenda abamba ihema irya y'inzu ndende y'amatafari yo muri Edeni.
kandi Israheli agituye muri icyo gihugu, Rubeni aragenda asambana na Biluha inshoreke ya se. Israheli arabimenya. Abahungu ba Yakobo bari 12, abareya ni Rubeni imfura ya Yakobo, na Simeoni, na Lewi, na Yuda, na Isakari, na Zebuluni, na Barasheri ni Yozefu na Benyamini. Ababiruha umuja wa Rasheri ni Dani na Naftali. Abazirupa umuja wa Leya ni Gadi na Asheri. Abo ni bo bahungu ba Yakobo yabyariye I Padanaramu. Yakobo agera kwa Isaka I Mamure kuri Kiriyati Aruba niho Heburoni, aho Aburahamu na Isaka baturaga. Iminsi Isaka yaramye ni imyaka 180. Isaka umukurahera arapfa, asanga bene wabo ageze mu zabukuru. Esawu na Yakobo abana be baramuhamba. Itangiriro igice cya 36. Uru ni rwo rubyaro rwa Esawu, ni we Edomu. Esawu yarongoye Abanyakanani kazi Ada umukobwa wa Yeroni Umuheti, na Oholibama umukobwa wa Ana mwene Sibeyoni Umuhivi, na Basemati umukobwa wa Ishimayeli mushiki wa Nebayoti. Ada abyara na Esawu Elifaz, Basemati abyara Reweli, Oholibama abyara Yewushi na Yaramu na Kor. Abo ni bo bahungu ba Esawu yabyariye mu gihugu cy'I Kanani. Esawu ajyana abagore be n'abahungu be n'abakobwa be n'abantu bose bo mu rugo rwe n'inka ze n'amatungo ye yose n'ibintu bye byose yaronkeye mu gihugu cy'I Kanani, ajya mu kindi gihugu ngo atandukane na mwene se Yakobo, kuko ubutunzi bwabo bwari bwinshi bugatuma badashobora guturana. Igihugu cy'ubusuke bwabo cyabakwiraga kubw'amatungo yabo. Esawu atura ku musozi Seyir. Esawu ni we Edomu. Uru ni rwo rubyaro rwa Esawu, sekuruza w'Abedomu bo ku musozi Seyir. Bene Esawu aba niyo mazina yabo: Elifazi mwene Ada muka Esawu, na Reweli mwene Basemati muka Esawu. Bene Elifazi bari Temani na Omari na Sefu na Gatamu na Kenazi. Kandi Timuna yari inshoreke ya Elifazi mwene Esawu, abyara na Elifazi Amaleki. Abo ni bo buzukuru ba Ada muka Esawu. Kandi aba ni bo bene Reweli: Nahati na Zera na Shama na Miza. Abo ni bo buzukuru ba Basemati muka Esawu. Kandi aba ni bo bene Oholibama muka Esawu umukobwa wa Ana mwene Sibeyoni, abyara na Esawu Yewushi na Yaramu na Kora. Aba ni bo batware bakomotse mu bahungu ba Esawu. Bene Elifazi imfura ya Esawu na umutware Temani n'umutware Omari n'umutware Sefo n'umutware Kenazi n'umutware Kora n'umutware Gatamu n'umutware Amaleki. Abo ni bo batware bakomotse kuri Elifazi mu gihugu cya Edomu. Abo ni bo buzukuru ba Ada. Kandi aba ni bo bene Reweli mwene Esawu umutware Nahati n'umutware Zera n'umutware Shama n'umutware Miza. Abo ni bo batware bakomotse kuri Reweli mu gihugu cya Edomu. Abo ni bo buzukuru ba Basemati muka Esawu. Kandi aba ni bo bene Oholibama muka Esawu umutware Yewushi n'umutware Yaramu n'umutware Kora. Abo ni bo batware bakomotse kuri Oholibama muka Esawu umukobwa wa Ana. Abo ni bo bo mu nda ya Esawu. Abo ni bo batware babo, uwo ni we Edomu. Abo ni bo bene Seyiri Umuhori, bene icyo gihugu: Lotani na Shobari na Sibeyoni na Ana na Dishoni na Eseri na Dishani. Abo ni bo batware bavuye mu Bahori, abana ba Seyiri bo mu gihugu cya Edomu. Bene Lotani bari Hori na Hemamu, mushiki wa Lotani yari Timuna. Kandi aba ni bo bene Shobari, Arivani na Mahanati na Ebari na Shefo na Onamu. Kandi aba ni bo bene Sibeyoni, Ayiya na Ana. Anuwo ni we wabonye amashyuza mu butayu akiragira indogobe za se Sibeyoni. Kandi aba ni bo bene Ana, Dishoni na Oholibama umukobwa wa Ana. Kandi aba ni bo bene Dishoni, Hemudani na Ishibani na Yitirani na Kerani. Kandi aba ni bo bene Eseri, Biruhani na Zivani na Yakani. Kandi aba ni bo bene Dishani, Usi na Arani. Kandi aba ni bo batware bavuye mu Bahori: umutware Lotani n'umutware Shobari n'umutware Sibeyoni n'umutware Ana n'umutware Dishoni n'umutware Eseri n'umutware Dishani. Abo ni bo batware bavuye mu Bahori, kuko abatware babo bari mu gihugu cy'I Seyiri. Kandi aba ni bo bami bimaga mu gihugu cya Edomu hatarimo umwami mu Bisirayeli. Bera mwene Beyori yimye Edomu, ururembo rwe rwitwa Dinihaba. Bera atanze Yobabu mwene Zera w'Ibosira yima amukurikiye. Yobabu atanze Hushamu mu gihugu cy'Abatemani yima amukurikiye.
Ushamu atanze Hadadi mwene Bedadi waneshereje abamidiyani mu ishyamba ry'Imowabu yimamukurikiye. Ururembo rwe rwitwa Aviti. Hadadi atanze Samura w'Imasireka yimamukurikiye. Samura atanze Sawuli w'i Rehoboti ihereranye na rwa ruzi yimamukurikiye. Sawuli atanze Barihanani mwene Akibori yimamukurikiye. Barihanani mwene Akibori atanze Hadari yima amukurikiye. Ururembo rwe rwitwa Pau. Umugore we yitwa Mehateberi, umukobwa wa Metiredi, umukobwa wa Mezahabu. Aya niyo mazina y'abatware bakomotse kuri Esawu kuko imiryango yabo iri, kuko ibihugu byabo biri, kuko amazina yabo ari. Umutware Timona n'umutware Aliva n'umutware Yeteti n'umutware Oholibama n'umutware Ela n'umutware Pinoni n'umutware Kenazi n'umutware Temani n'umutware Mibusali n'umutware Magidiyeli n'umutware Iramu. Abo nibo batware ba Edomu kuko ubuturo bwabo bwari buri mu gihugu cya gakondo yabo. Uwo niwe Esawu sekuruza w'Abedomu.